Wambari ngueto zanje, ni shati yanje, ni ipatarusanga, uje mukitera niza kwambika igihe gikwiriye. None, aho kugira ngo utahe baragukubita, wakwambara ibyo ukagenda. Umuntu w'umugabo nambare ishati yawe, nambare ingweto zawe, barakubesha nayo byambara ujyeyo. Madame ati nyamara ni wica iteraniro biragukoraho, wimbwira gutyo nawe jyayo. Mu mwanya angezeho, abandi bose yabasuhuje neza. None mu akaboko nka gutya kuko nari ndi kubara amakarita. Ngo niweho nashakaga. Ni ngo ni kuri zandoki, pa! Yesu we umurakora rero uzize ibyo yikoze ntatana no gutabaza Yesu ashobora gutwara inda yaravuye mu kutumba kwe yasanga yasomye ati Yesu we nzayibyarira he Yesu si niwe wayiguteye amakarita nyaterera hasi maze kuyaterera hasi noneho ubwo ba basore bose bariruka njye mu kujya kwiruka ankubita umutego ngo angarame ingoni mu maso hagati mbona imirabyo yarabirije wagira ngo nimira ce nta maso arayamenye mpita mvuma nazamura akaboko agakubita mu nkokora nazamura akaguru urugingo rwose yararukubise yarankubise kurira birashira agakubita ngo uri kudihuru mwiteuru bagiye kuza kungiza umukecuru ava ngo rata yemwe bana ngo ntimumwegere ngo kuko ngo umuntu w'izuba ngashobora no kubaruma ngo namwe ngo mugahita musara ngo ubwo yakaze ngo buri uwe yaruma ngo byanamukoraho n'abari kuza kungiza batinya amenyo arankubita koko madamu araza arashungera hamwe n'abandi aririra ngariya ngahika ngo ariko mwamukiza ngo wajya kumukiza si umugabo wawe ni ukuri nijoro nse Imana yambwiye ngo ubwire bene data ngo mfite ubundi buryo abantu batazi ubuhanuzi ifite ni uko Imana ifite ubundi buryo ku kibazo wazanye Imana ifite ubundi buryo ku byifuzo ufite Imana ifite ubundi buryo yambwiye ngo ubwire abo bantu ngo mfite ubundi buryo bo batapfa kubona mureke mbabwire bene data bakunda Imana ifite ubundi buryo nubwo waba ugeze mu mbago nubwo waba ubona byarakomeye nubwo waba wabona bigize Imana ntigibura inzira burya ntugire ngo aho wakiriye benshi barahatahiye aho yakurindiye hari abandi bahatahiye aho wabyariye hari benshi bahaburiye urubyaro aho washakiye hari benshi bahaburiye ubukwe buriya aho wewe usekera hari benshi bahaririye tuzabona batuba ku mana yanjye imirimo ukorera mu isi yandikwa mu gitabo yaba myiza cyangwa mibi niyiza kugira gute buri wese azabona bamubangirije basa n'imirimo ye niba ari umunyamatiku mu murimo azabona bamubangirije kugira amatiku nyarugenge igisengera ku gasafi azabona n'ingororano babonye niba akunda gusenga azabona bamubangirije gupfukama haleluya niba ari umunyamasengesho azabona bamubangirije gupfukama nibakunda imirimo ya ukora niyo uzahemberwa yakora si n'iza zamani ntabwo nabarenganya izo n'iza zamani umuririmbyi w'i Kigali njya nkunda cyane araririmba ngo mbese izina rye nge ryanditswe mu gitabo ntiyasanga se uriya arasengara mwangu njyewe rwose ibyo kuririmba ntajwi ibyo kugira ahubwo njyewe muri aya masengesho icyifuzo nakazanye mbere y'ibindi izina ryanjye ryanditswe mu gitabo
kugira ngo menye uko nkwiriye kwifa. Ejo ntazavona ibeshike kuki undi muririmbyi w'umunyabwenge nkunda cyane araririmba ngo niba nkugiriyeho mugisha hari jambo nifuza kukubwira rihora ku mutima wanjye mwami cyama kabone icyo ngusaba kugira ifeza n'izahabu ibyo ni byiza kuri jye kubaho neza n'ibindi nabyo ni byiza kuri jye ariko hari icyo ngusaba uzandindira ubugingo kugeza ku iherezo ryanjye umva uriya afite lisansi afite masters afite PhD ari kurumba ntabwo ari kuvuga ngo niba nkugiriyeho mugisha uza mpakazi gasobanutse akazi ni keza n'amafaranga ni meza kugira ifeza n'izahabu ni byiza kubaho neza n'ibindi ni byiza kugira umugore mwiza ni byiza kugira umugabo mwiza ni byiza ariko ibyo ngibyo bijya bishira uzandindira ubugingo kuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima hari abantu basaba turye tunywe nta myaka ijana mwana koko rero abadakijijwe neza uretse n'ijana nta na senkani ariko abizeye kirisitu tuzabana nawe mwami yesu tuzabana nawe mwami yesu mu birori byiza wateguye tuzabana nawe mwami hari imyaka igihumbi tuzabaho tuzabaho mu buzima z'imana gusa ubwo nibwo tuzaba turirimba izabagize bate babandi bantu nta myaka ijana bazaba baraciyeho ariko twe tuzabaho mirere na mirere ubwo rero bantu nta myaka ijana nibafatireho uretse ko nta na senkandi bafite ariko mana we abapasiteri babiri twumvise ko Herode yifujemo umwe aramwica amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi hari ibyo ijya yemera hari ibyo ijya yemera hari ibyo imana yemera umwami wacu yesu atwigisha gusenga aravuze ngo mujye musenga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe rigira rite icyo ushaka kibeho mu isi nk'uko kibaho mu ijuru hari ibyo imana ishaka ntashaka nubwo nafosinga nubwo nagirane bizaba uko ishaka ntibizaba uko nshaka petero rero uyu yakobo irabyemera azira umurimo mu barenganijwe gukiranuka yakobo arimo acibwa igihango uko yapfuye ntabwo mbizi icyo nzi ni uko yarenganirijwe gukiranuka urwo yapfuye n'uko yababaye ntabyo nzi kuko si njye wabikorerwaga ariko icyo nzi ni uko nyuma y'ubu buzima hari ubundi turi ku ijambo rivuga ngo haracyari ubundi buryo hari ubundi buryo uyu yakobo arapfa bamwe murabo banyamahirwe babaciye ibihanga abandi barundwa amabuye babateka mu mavuta babona irembo riri hafi nanze gutabarwa kwabo kwari kubasatiriye cyane umukiza wari hafi awera awera nifuza kuzagerayo nkaririmbana n'abawo indirimbo zo kunesha ababera rero na yakobo arimo hari
abagi yebababaye ariko bagiye neza hari abagiye bibakomereye ariko bagenda neza bagenda nk'abakiranutsi bagenda nk'abakiranutsi aba baragenda bararutse bahojejwa marira aratuje uwari mwijuru ngiye kuririmba haleluya mbere yuko nsobanurira ijambo ndi kumva naririmba mukozi muramfasha gucuranga mwana w'Imana uturaguhimbaza kuko wemeye kujya ku musaraba na mwana w'Imana Chiza lola ve mu awo zansi so Mana we manu uturagu imbaza Kuko we meye kuja kumu sarawa Kwara woho we kubwa mara so ya we Utegereje kuzabana na vera Mwana w'Imana turaguhimbaza kuko wemeye kujya ku musaraba twarabohowe kubw'amaraso yawe tutegereje kuzabana n'abera tuzabonana nitugera mu ijuru Nana, nituyera mwijuru. Tuzabahobera, nitugera mwijuru. Tuzabahobera, nitugera mwijuru. Tuzabonana, nitugera mwijuru. Tuzabonana, nituyera mwijuru. Tuzabahobera nitugera mwijuru tuzabahobera nitugera mwijuru nituzongera kubona imibabaro Kugerageswa bizaba byakuweho ibimubona byose muhura nabyo tuzabisiga twigereye mu ijuru ntituzongera kubona imibabaro kugerageswa bizaba byakuweho Bimubona binaniza bagenzi tuzabisiga twigereye ijuru ntituzongera gupfusha no kurira kugeragezwa bizaba byarangiye ntituzongera kwicwa n'amadeni byakuweho ibimubona bituma turira tuzabisiga twigireye mwijuru tuzabonana nitugera mwijuru tuzabonana nitugera mwijuru tuzabahobera nitugera Hallelujah! Hara
tuzagera ibibazo birangira chuse kando le lord amen tu feso sufrirse sin achas deo lord deo lost as psons hari winjuti zavuye muri isi zatabarutse kandi zaranesheje bararutse bahojejwa amarira baratuje ubu bari mu ijuru hari w'inshuti zaririmbaga inyarugenge zatabarutse kandi zaranesheje hari w'inshuti twakoranye uyu murimo zatabarutse kandi zaranesheje abo bararutse bahojejwa amarira baratuje ubu bari mu ijuru tuzabonana tuzabonana nitugera mu ijuru nzabahobera nitugera mu ijuru nzabahobera nitugera mu ijuru haleluya hari inshuti zatabarutse bariya bamama baririmo nagendaga mu nzira inyirira bari hehe abo bari mu ijuru hari inshuti zatabarutse kabamuze mupenzi bari imbere y'imana babubaka inzu z'imana zikarinda zibagwira bagataha hariho inshuti zavuye mu mubiri zatabarutse kandi zaranesheje abo bararuhutse bahojejwe amarira ni natwe baradutegereje isaha yacu natwigere petero pa uyu mugaragu w'imana yakobo acibwa igihanga arataha burya ntugire ngo aho wakiriye benshi barahatahiye aho yakurindiye hari abandi bahatahiye aho wabyariye hari benshi bahaburiye urubyaro aho washakiye hari benshi bahaburiye ubukwe buriya aho wewe usekera hari benshi bahaririye umugaragu w'imana yakobo acibwa igihanga ari kumwe na bene se cokora ba petero bo bari aho ngaho ntugire ngo ibyo yakurinze hari abandi byajyanye hari abandi byatwaye hari abandi bahuye n'impanuka bishwe n'impanuka warokotse inshuti uzi ko twari kumwe nyine yaraguye ngemera ngo oya ntabwo ari uko wameze buriya ibyo umenya ko aho yakurindiye hari abahagendeye imana yacu ishimwe yakobo rero amaze gutaha herode nawe aravuga ngo ndashaka na petero buriya ntugire ngo nubwo imana ikurinze ariko shitani aracyafite imigambi mibi aracyahonda agatoki ku kandi aracyashaka kukugirira nabi buriya shitani wishe abandi shitani wababaje abandi ntugire ngo aragukunda umukunzi wacu ni umwe ni kristo ni nako umuririmbyi yaririmbye ngo nabonye umukunzi mwiza yarankunze ntabizi yamfatishije umugozi ari wo rukundo rwe udukunda ni kristo niwe wagiye ku musaraba ngo itorero ribeho ariko shitani we arihiga amanywa nijo aravuga ngo na petero mumunzanire petero aramufata aramuzanye aramufunze aravuga ati rwose nawe ndamurangiza ariko hari ubundi buryo ndamurangiza petero arafatwa amaze gufatwa amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi cokora uwiteka mukiza nanone muri byose
Petero amaze gufatwa, Petero arafungwa, Petero ari umusivile, urumva ntabwo ari umusirikare, bamurindisha abasirikare 10 na 6. Ubuse bari bari kwenda bamurindisha abasirikare 16 niyo bamuzanira abahomugadi cyangwa se abasekirite nkabanga ubundi yararabacika. Ubundi se umunyamasengesho ateraga amahane. Ariko Yesu we mani bababarire ngo mana simunjanye bati oya mwebwe uburyo shitani yanga itorero arishakira imbaraga zikomeye zo kurikura. Uburyo shitani yanga bitorero abashakira imbaraga zo kubakuraho. Ubwo rero Petero ngo baramufunga bamurindisha abasirikare 16 bamaze kumurindisha abasirikare 16 ndetse ngo bamushira no mu mbago babona bitagize. Umuntu urinzwe n'abasirikare 16 bashiraho n'iminyururu. Reka nkubwire umubabaro shitani atakubabaje nuwo adafite. Umubabaro shitani atarakubabaza nuwo adafite. Kuko shitani nta mikino afitanye nawe. Ibibi byose bibaho shitani yumva wahura nabyo. Shitani kuva ngo mana ngo urabona ngikigeragezo kimwe ngo urabona ngo narimaze iminsi mfite ikibazo ngo none reba ni ikibazo. Umubabaro utarababa nuwo shitani adafite. Kubwe yumva ibibazo biriho mu isi byose byakuzaho. Kubwo urwangwa gufite uretse Yesu ujye utubambira amahema ujye uturwanaho ariko ntambuwe na nkeya shitani agirira uwitorero. Amurindisha abasirikare amushize mu minyururu amushize mu mbago. Imbago ni ibiti byari ku maguru bamufungiramo. Arangije ngo araryama aba muri gereza. Amaze kuryama Herode ntiyari afite umugambi mwiza kuri Petero. Erega ntabwo shitani afite umugambi mwiza kuri wowe, nta nubwo shitani afite umugambi mwiza kuri iki, ariko Imana yo mu ijuru haleluya ifite umugambi mwiza kuri iki, ifite umugambi mwiza kuri wowe wo kukugirira neza. Petero abona birakomeye. Mureke mbabwire nagiye mu giterane i Butaro, ngiye mu giterane turiyo nari natiye ishati njyaga mu giterane. Nababwiye ko hano Nyarugenge nateraniraga nambaye ishati ya madamu n'inkweto ze. Ntabwo nari ikimara cyo kudatandukanya imyenda y'abagabo n'iy'abagore, ahubwo iyo wageze mu mbago hari igihe kigera ukaba muri ndemeye ukavuga se mana ninjyanye n'ibibazo bibaho gusa cyangwa ari ikindi nakoze. Oya ibigeragezo nubwo byaba byinshi bite byose biwe ibyo ashimye ko bimbaho bika ntiri pataro ntiriki. Ubwo nyine ndagiye tugeze mu gitera dusengera umuntu ku munsi wa mbere. Ubwo nari ndi kwigisha ntya ndi kwigisha turi mu iteraniro, nibwo nagiye kubona mbona umuntu abadayimoni bahawe umugore w'urukwavu. Yaryamanaga n'agakwavu mu gitondo saa 6 na nimugoroba. Ejo umunsi w'ejo nanone twasengaga umuhungu we ingurube zabiriraga mu nda ye ngo kumva ni ingurube bugurube. Buriya Yesu uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Nubona Imana yarakugiriye neza ujye umenya ko hari n'abandi barushe uhereze Yesu icyubahiro. Uwo musore rero turimo kumusengera kuko Imana yahise imunyereka turi mu materaniro. Ndavuga mbwira abo twari kumwe n'abagenzi banjye twasenganaga muri groupe nibo baracyahari noneho ati rero tumusengere
turamusengera ariko nyirishateri yambaye arambira ngo dorugiye mu gitere ni shati yange uzayizane kuko kuwa mbere nzayambara ninzaza kare ubwo nabase nitumusengera bigatinda ishati yabane ndayijyana ryari ubwo turasenze saa munani saa cyenda saa kumi mbona turaraye kuwa mbere tumwiriwe kuwa kabiri tumwiriwe kuwa gatatu tumwiriwe dayimoni yamuvuyemo kuwa gatanu noneho ubwo iwabo uwo musore twari turimo gusengera hihana abantu mirongo ine babwira mushumba wari aho ngaho bati turi kumva watubateza kuko ibi bidayimoni byabaga muri uyu mwana natwe byatujyamo ubwo babapangira umubatizo ngo ejo bazababatize ari kuwa gatandatu noneho ubwo mushumba aravuga ati rero mwese mugomba kuba hano nka gurupe mwadufashije ubwo muzataha ku cyumweru nimugoroba tuti sawa ngiye mbona akana kavuye ku ishuri k'akanyeshuri gatoya k'imyaka nka cumi n'ibiri kari gahetse amakaye mu mugongo kaba karaje gatangira kuzura umwuka wera ubundi bwana bukakabuza bati uri kwigira ibiki dore uri kwigira ibiki buri iwacu haba ibintu rero iwacu haba ibintu iyo bihari ayaya kigira gatya kati mwumve mvugane namwe akasepo kaje gatera nabahaye umugisha ninjukirije ubugingo bw'uyu ku munsi wa gatatu yari buzapfe ibyo mumukije byari kuzamwica ikimenyetso sekuru ni wazapfa kuma bya bintu birakaza atumva abagaragu bange tutikarame n'abahaye umugisha tutihimbazwa papa ange zatumva nawe ntikarame nakugiriye neza ntigo naguhaye umugisha ntigo ariko weho ngwi sinkwemereye guterana umunsi w'ejo ndumva kandi bigenze bite kuko ishati y'abandi watiye yateje ikibazo mu rugo amena amen ni imana yacu imenya ayiwe data we data wa twese mwiza azi intege nke zacu nimurekeraho dusenge amasaha yasize mushumba baragasimbukiye ati wakana we ntasone wari watangira uguhanura neza ariko uhanuye nabi mbwira mushumba ntako kana kareke nyirishati twari twavuganye ko mba narayijyanye kuwa kangahe kuwa mbere aba yarayambaye none dore tugeze kuwa kangahe kuwa gatanu buriya rero ni ikibazo ka kana kabyumvise rero hari n'umuhanuzi urumva bamushigikiye nawe agashyiraho ntacyo karongeye kati mwongere munyumve cyane kaba karongeye kangarutse kati umugore wawe bamukubise inshi itatu amena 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 baravuze bati weho taha rero ubwo imana ivuze ngo utahe bampa igiceri cya senkani bajya kuntegera ubwato muri burera ndataha nageze mu rugo nsanga madamu baramukubise bamuhoye iki erega umuntu nakubwira ngo arasobanutse uzamuze ariko mbere utarasobanuka wari umeze ute buriya hari aho yadukuye murya mugahaga ntimuzibagirwe mana we uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukore dufite umwete noneho rero nageze abarambye ati niko ntikora ishati yanjye nzayambara wabigenje ute ni rwose twagize ibihe byiza rwose twirukanye abadayimoni nari kunyegera abanza kuyurushica aba nkubise urwa kabiri ankubita urwa gatatu ngizo yakubise nde arangije ishati ndayimuha arayijyana madamu arambwira ati mbabarire wowe ukabyara ntuzongere gutera imyenda y'abandi ujye urambara ishati yanjye wambare n'inkweto zanjye kugira ngo bajye barahora baranyikubitira n'iryo vugabutumwa warireka ndashima yesu ko ivugabutumwa ndikomeje ntari gutira noneho petero arafatwa petero arabohwa ashyirwa mu mbago ndetse herode apanga n'ibyo azamukorera mureke mbabwire bene data bakunda
imana ifite ubundi buryo nubwo waba ugeze mu mbago nubwo waba ubona byarakomeye nubwo waba wabona bigize imana ntiburi inzira ntiburi inzira imana ntiburi inzira imana ntiburi inzira imana nubwo byagucanze imana igiye gutabara imana ntigibura inzira petero ari aho ngaho ngo abitorero barasenga buriya mureke mbabwire beneda ibibazo ufite ntabwo umuryango wagira ukibikoraho ibibazo mfite ntaca aho mvuka byabikoraho mureke mbabwire nta na kimwe imbaraga z'abantu zagufasha iyo mu ijuru idatanze uruhusa petero ngo abitorero barapfukama babwira imana bati imana ariko rero nabo bari bari gusenga ndumva batari bari gusenga ngo imubohore kuko bari bazi byabaye kuri yakobo ko ntaho petero yagira ate buriya imana ikora ibihabanye n'ibyo abantu bibwira imana ikora ibihabanye n'ibyo ngewe ubwanjye ntekereza kuko ikora nk'imana ntabwo ikora nk'abantu uwe ntujye uhinduka kandi nuko zisoni abwikuzo mana yacu kuko urabikwiriye bamusenge bari kuvuga ngo mwami yesu wakira ubugingo bwe umugaragu wawe mana data wa twese azagere mu ijuru amahoro ajye kumwana na yakobo mana yo mu ijuru umutere ikinya niba mukata ijosi ntarire cyane mana we umutere ikinya pfe mbese asinzire azinduke yapfuye amena n'imana yavuze ngo umurimo ugize ute urakomeje cyo nkundira imana rero imana barakwangika kwemera baraguca nayo igaca akanzu barahonyora igahuhaho bamusabira iherezo ryiza bati uwiteka wakira ubugingo bwe uwiteka we umugaragu wawe agere mu ijuru amahoro mana we umwe akavuga ati muririmbize amazamuka muririmbire urupfu nirusha kuwandwa ujye utumbira yesu nizo bari bari kumuririmbira nibwo azakugeza mu ijuru usohora amahoro naho uyu aracyakora n'inyarugenge maze ndacyamugirira neza maze azongera byara undi mwana maze kuba baramubonyemo kanseri si ikibazo ni imana ishyira ikuzimu igakura ishobora gukinga cyangwa igakingura nibwo bumana bwayo kuba abantu barakwihebesheje ntibivuga ko imana yasinye iyo yasinye ntacyo abantu bahinduraho ariko itarasinya nubwo abantu bakwiye nubwo wajya mu buhinde nta nubwo indege yakugezeho mosherami ahubwo itunganye itunganye hari ibyo yamuvuzeho bitarasohora niyo mpamvu imvugo y'abantu itandukanye n'imvugo yayo bamuririmbira iz'amazamuka bamuririmbira iz'amagize gute naho ijuru ryateranye risanga petero agomba gukomeza iki umurimo ijuru ryateranye risanga kwifuza kwa herode kutari mu bushake bwande bw'imana imana iravuga ngo petero azakora azabatiza petero azagaburira abapfakazi petero azambika imfubyi petero azayobora amateraniro yewe shitani we yewe shitani we ceceka hari umukobwa wanzindutse araza arambwira ngo mwaramutse ntimwaramutse neza ati muraho pasiteri ntabwo rero nakabaye pasiteri umbarize imana ngo ageragezwa guri kurora iyo aguhaye icyifuzo uracyumvaga ngo uyibwire ngo nutamusubiza none ejo azanywa inzoga hari abazaga kuyisenga rero ukagira ngo baje no kuyitegeka muhumure ni imana itabura guseruka ariko namwe mwe kujya murayitegeka arambwira ngo uyibwire ngo ageragezwa guri kurora
Iyo guhaye icyifuzo uracyumvaga ngo uyibwire ngo nutamusubiza none ejo azanywa inzoga. Nari mvuye mu giterane ku kibuye iwabo wabayakabunzi. None ndi gusenga ngira madamu ndi rero ngiye gusengera uyu mukobwa atanywa inzoga. Ndagenda mwami Yesu dore yavuze ngo aranywa inzoga, mbwira ibyo ndamubwira mana, mbese ingagaraga iricecekera saa tatu saa yine saa tanu numva nayigize nti ngiye kuyiryamira. Ngeze mu buriri numva ibitotsi biranze, reka nsubireyo saa saba saa munani numva ntacyo Imana imbwiye ndagenda njya kuryama. Ugiye guca Imana irambwira ngo umusobanurire inzozi namweretse. Ngo ngwiki umusobanurire inzozi namweretse. Iragenda n'Imana itakangwana biracitse na nyuma ya zerigirite ira mu gitondo karekare numva umukobwa arazindutse abarakomanda ati mwaramutse. Madamu ati haguruka wa muntu yaje. Narahagurutse ngeze hanze abarambwiye ngo Imana mwavuganye. Ntitwavuganye. Yakubwiye ngo iki? Maze rero reka nkubwiye ugabanye amarere. Imana twavuganye kandi yakuntumyeho, ariko ndakubwira ibyo yakuntumyeho umanje wambwira inzozi warose kuko zirimo ubutumwa bwanjye. Naho ntacu yari yamubwiyeho, yari yambwiye ko ndamusobanurira inzozi we yagize ate yarose. Erega ibisubizo byawe yanabinyuza muri wowe, si na ngombwa ko yabinyuza kuri iki, si ngombwa ko yabinyuza iriya, si ngombwa ko yabinyuza hariya. Ushobora kuyitegerereza aha ikanyura hariya, ushobora kwibwira ko iranyura hariya ikamanuka na hariya. Ifite inzira zirenze igihumbi. Twebwe mu marangamutima yacu twumva Imana yanyura aho dushaka. Icyangombwa ni uko ikora ibyo yagambiriye gukora, nawe inyura ntihakurebe ntihandebe. Imana ishimwe. Umukobwa rero yarambwiye ati mva mu rukundo, njye ntuncokoze. Nareye nkanuye amaso, uretse abona mu gitondo gasanye n'akanyibye gakeya ngiye kubona numva abantu bari kuganira ari babiri ngo ngereka ngo imbere yayo ngo nta rwireguzo ngo ku musaraba ngo yarangije byose ngo nahise nkanguka ngo mpita mpaguruka ndaza ngo ubwo rero niba ari byo Imana yagutumyeho ngo nibyo ngo nanjye mbwira ibyanjye. Akimara kumbwira ibyo Imana iramanuka irambwira ngo mubwire ngo umwana wayo Yesu ikunda cyane yarabambwe yaragambaniwe yarakubiswe yakorewe ibintu bibi cyane. Ati irambwira ngo mumbarize ngo bari kumukubita bari kumubamba bari kumushinyagurira Imana yagiye henga itumva kurira no gutaka kwe. Igihe Yesu yababaraga Imana yagiye hehe ngo itumva kurira no gutaka kwe. Arambwira ngo nonese ko iberaho zica rimwe ngo yari kuja hehe ngo yari naraho ngaho. Irambwira ngo rero wayibajije ngo icyati nakubwiye ngo yimbarize ngo ageragezwa ndeba ngiyo nyihaye icyifuzo iracumvaga. Irambwira ngo mubwire ngo aho yari yicaye bari kubamba umwana wayo ntivuge, nihijya yicara bari kukugerageza ntikome, niba umusumbya agaciro gejuru ngo yewe we ngo ubwo sinanukumbwiye. Aho yari yicaye bari kubamba umwana wayo ntivuge, niho yicaraga bari kukugerageza ntikome, niba umusumbya agaciro gejuru. Ariko Mana ngo ikimbabaje ni uko indangaranaga kandi nanjye ndi umuhanuzi. Ndamubwira numva rero weho yizere ntizabura kugukorera imirimo n'ibitangaza. Ahita arira mwaka y'amafaranga yararanywa inzoga nabantaya turayatanga mu icacumi, ariko irambwira ngo mubwire ngo umugisha w'Imana uraje hagarara mu mwanya wawe, caha amajwi mabi akuri inyuma Uwiteka ntajya ahinduka. Abarambwiye ngo ikimbabaje ni uko ibyo ngibyo bingerageje ari njye wanabyihanuriye n'abandi batarabimpanurira. Irambwira ngo mubwire ngo niba ari Yesu mwavuganye niki gituma utamwizera? Ajya kubikubwira warabimuhase? Nose kubikora ntazabikora. Abarambwiye ngo ikimbabaje ngo niko no gusenga byananiye ngo none ngo ubu nakore. Yeremi gatatu ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije utamenye. Abarambwiye ati ese ayo magambo mbwiye
konumva ari meza wayambimbira mwindirimbo nti cyane ati ngaho yimbimbire we nange ndayiririmba ntakunda umugisha w'Imana uraje hagarara mu mwanya wawe cyahabajwe mabi akura inyuma uwiteka najya hinduka ngubwo igitero cya kabiri ubwari Yesu wabivuze niki gituma utamizera ko yabikubwiye utamuhase no kubikora nazabikora ngo none ubwo icya gatatu hagarara uterefone uwiteka arakumva n'ubwiwuperesi hafi intambara azohereza maraye ku kazi ngo none nange reka mva imbere fure ndi sawa yewe shitani we tuzagutsinda mwizina rya Yesu tuzagutsinda n'ubwuturushya muri uru rugendo na joro ridacya tuzagutsinda uzi ukuntu yabaye indirimbo nziza twayijyanye muri korari korari yabira yiririmba abantu bakuzura umwuka wera naho ni imisonga y'uwayihimbye reka nkubwire icyo nzi cyo kubabara kwawe ntikuvuze ko Imana itazakora kuko ifite ubundi buryo Petero ari mu mibabaro ari mu mbago ari mu bigeragezo arindiriye urupfu ariko Imana yari imufiteho umugambi marayika ariyizira Imana ifite ubundi buryo abantu babuze Imana ifite ubundi buryo abantu bacecetse Imana ifite ubundi buryo abaganga bananiwe Imana ifite ubundi buryo imitungo yashize Imana ifite ubundi buryo amadeni yabaye menshi Imana ifite ubundi buryo Imana ifite ubundi buryo bakwihebeshe hashika bananiwe Ruwa Faisal bananiwe Ikanombe bananiwe yewe n'amafaranga yo kujya mu Buhinde yabuze Imana ifite ubundi buryo haleluya Petero ntabwo ari gutabaza nyirarume ngo ahamuvane Petero ntiyari gutabaza abasenganaga nawe ngo bahamukure bari bari kumusengera iherezo ryiza mana we uzamugeze mu ijuru amahoro abandi bari guhima Yesu we uzamu iherezo ryiza uzamutera ikinya naho marayika we yapanze ngo arahava ku buryo special haleluya arahava mu buryo budasanzwe marayika araza icya mbere cyo abanza ngo abe umucyo w'iyo gereza mbese gereza yabaye umucyo ubwo ibikiri gereza bari rubaye urusengero Petero aryamye ubwo birashoboka ko yasengeye no kuvuga ngo mana dore ejo nzapfa uzangirire neza uzakira ubugingo bwanjye have wikwishyiraho iherezo Imana iracyafite ubundi have wikwisezerera Imana iracyafite ubundi buryo Petero baraza marayika araza abanza bera umucyo aho Petero ari ahindura imibereho ahindura gereza umucyo w'Imana umurika muri gereza ntaho itagukura ntaho itagutabarira ntaho itagusubiriza abateoroje bavuga ko Imana romoni preza nomoni pota ibera hose icyarimwe igihe cyo Petero aragenda yiryamiye ari kubona yageze muri ndemeye ari kubona nta kundi biragenda marayika araza marayika arabanza mukoma mu mbavu imbago pa imenyururu iracika imaze gucika b'abasirikare 16 buri wese yajyanye sogusinzira ingonera zambuka amatwi buri Imana igutabaye nibyo ari bikwasamira bisinziriza igisinziriza n'ibyasamiye abayo igice intege ibinyembaraga kugira ngo itabare uwo yavuganye nawe barasinzira
bararyama marayika aramubwira ati kanguka. Petero avuga ati se nibiri kumbaho bimeze bite? Ngo arahaguruka, arahaguruka. Amaze guhaguruka ngo ambara n'inkweto, yambara inkweto funga n'imigozi arayifunga, ngo ariko dese ntiyari azi ibiri kumubaho. Niyo mpamvu yakumukumumwe ati haleluya, ntabwo nzi uko byagenze, cyokora nagiye kubona nanjye sinzi niba ari jye kuba ntuye muri uyu mujyi wa Kigali, nabonaga bitashoboka. Ntabwo byashobokaga nyine, uretse Imana ubwira se ngo ubutuye muri uyu mujyi, uretse Imana ubwira se ngo uba wararokotse ibyo warokotse, uretse Imana ubwira se ngo uba uri ku rwego uriho, uretse Imana ubwira se ngo uba uri mama kanaka. Abazi ku cyo bari cyo nabo bari bari ukubera Imana mumbere Yesu icyubahiro. Haleluya! Ino kubera Imana ntabwo ari ukubera ubwenge bwanjye, ntabwo ari ukubera icyo uri cyo, uwo waburiwe wese n'icyo waburi cyo cyose Imana ikuvuye imbere wa mwara. Uwo waburiwe wese naho waba ukomoka hose Imana ikuvuye imbere waseba. Petero ngo arakenyera, iramubwira ngo kenyera ukwete, arakenyera ngo iramujyana ngo bageze ku rugi, urugi ruribwiriza. Hari ibyo Imana igitegeka bikibwiriza, hari ibyo Imana igitegeka bikibwiriza. Iyo bakubwiye bati rwose twaragupimye dusanga ntiwabyara, wajya kubona ukabona uratwite, burya ni Imana iba yarategetse. Hari ibyo itegeka inzugi zikikingura, yabwiye kuro ngo nzakujya imbere ahataringaniye mparinganize, nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabi. Iramubwira ngo kandi ku amarembo yawe ntazugarirwa. Hari inzugi buri hari icugi Imana yarekera kuri wowe, nubwo wajya hehe ntikihave, ariko Imana itegetse n'ibyugi birikingura. Ngo Petero ageze ku rugi ngo ruribwiriza we na marayika, ngo ariko nawe ngo asa n'utabizi ngo bigeze arava ngo ariko wabona si marayika w'Imana hari turi kumwera. Uzi ko hari ab'Imana itabara ntibamenye ko ariyo yabatabaye, uzi ko hari ab'Imana iha ijambo ntibamenye ko ariyo yaribahaye, uzi ko hari ab'Imana hari ab'Imana yubakira bakagira ngo ahari ni uko barushije abandi gutereka amaso. Oya, uw'Imana ihaye ijambo ararigira. Petero ngo aravuga ngo manza ari Imana koko, ngo nuko ngo agaruye ubwenge ngo amenya ko ari Imana. Burya aho wakiriye si ukumenya kwihisha, ahubwo ni Imana. Burya aho utuye si uko ibyaguhize bibuze, ni Imana. Haleluya! Petero ngo aragenda ageze ku irembo ngo arakomanga, ngo bakomanze, ngo bagiye kumva umuntu arakomanze, abari bari gusenga nyine bari bari no kurira bakomanze, ngo umuje aragenda arumvire, ngo yumvijwe n'irya Petero ariko kumukingurira ntiyabikora, ngo asubirayo rangu kubera umunezero. Ese ibyari kumwirukaho byo ntibyari kumutsinda ku rugi? Ngo umuja aragendera ngo Petero bamukinguye we, ngo Petero ngo ndamwumvise abandi bati ceceka. Petero yagira ati ceceka, nawe yagura imodoka ceceka, nawe yakira uburwayi tumuziho ceceka, nawe yagira ijambo se ceceka, ntabwo ari we ahubwo ni umuzimu. Ngo ariko yari Petero, yari Petero. Ngo nuko Petero aragenda ngo uwo ngaravuga ngo baramubwira ngo ceceka, ntabwo ari Petero. Ngo aragenda, ngo bageze ku rugi bumva ijwi n'irye baramukinguriye, ngo Petero arinjiye. Amaze kwinjira ngo araba mama, aravuga ati mubiceceke, hari ibyo Imana yadukoreye tutavugira imbere y'abantu. Araba mama ati muceceke, iyo iguhaye ijambo nawe urishaka ukibura. Araba mama aravuga ati muceceke, njyewe rwose iyo nirebye nsanga atari njye. Ngo aravuga ngo muceceke, ngo araba mama ngo aravuga ngo muceceke, ngo barinjiye. Ariko arangije ngo ava aho ngaho ajya ahandi, kuko ibibazo byari bikomeje. Ava aho ngaho ngo ajya ahandi. Mu gitondo Herode ngo amushatse aramubura, ngo ahita yica, ngo ahita yica abarinzi be. Biriya bishaka kuvuga iki? Yaravuze ngo izatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwacu. Abarinzi bapfa mu cyiciro mu cyimbo cya Petero, abari bamurinze abari bo bapfa. Petero arakira ngo ajya ahandi. Imana yacu itugireza cyane.
bene data bakundwa hari ibyo imana yadukijije idushoboza no kujya kure yabyo hari ibyo imana yadukuyemo idushoboza no kujya kure yabyo bariya bo bararebye ngo baravuga ngo ye baba data we petero ni wowe uko twari tukuzi ko twari tuzi ko byarangiye uharokotse ute petero ngo arababwira ngo nanjye sinje hari imana yabikoze haleluya nanjye sije hari imana yabikoze dusoza kugira ngo tutajya kure petero ngo arahava ajya ahandi imana ifite ubundi buryo bene data bakunda impamvu iri jambo twaritinzeho tuvuga uburyo bw'imana imana ifite ubundi buryo nanze kujya mu murimo ndavuga ngo ntabwo ndajya mu murimo nari natiye inkweto natiye ishati natiye ikoti byose ndajya mu murimo nijoro ndota imana iri kumbwira ngo kubera ikibazo wagize cyo gukubitwa n'umudamu agakubitwa uzize imyenda watiye cyongere gutira ahubwo wambara imyenda yawe niy'umudamu ujye mu murimo ese koko birashoboka mbwira madamu ibyo ndose madamu aravuga ati ariko rero buriya ni imana ibikoze kugira ngo batazongera kudukubita ngenda bipinga numva rwose ko atagize mu gitondo ndi gusenga ngo ngende nari ngiye ikirambo noneho imana ndi gusenga mwami yesu ujyane nanjye ungirire neza nkimara gusenga numva nyiri patara aravuze ngo mwaramutse yego timuroko ntikarame mbaya pataro rero ibyo nzajya mu giterane wavuze ko urajya mu giterane ariko burya nayigutije nanjye niteguye kujya mu rugendo none se ubu mvuye mu giterane atoya atereka ngo ubwize ukuri bambwiye ko abarokore musenga mwicaye ku birago ipataro yanjye itazanga kujya mu mukunje ntirwaza turasenga twicaye ku ntebe nta kibazo atoya mpereza ipataro yanjye ipataro narayizinze ndayimuha maze kuyimuha mu mwanya ndamuherekeza ngarutse nsanga nyiri inkweto ari mu rugo ati muruko ndekarame ati mpazankweto ese wewe ubu mvuye mu giterane ati burya nanjye hari aho ngiye kugenda nzambaye inkweto ndazimuha navuyeyo kumuherekeza akana ka nyiri ishati kaje kurahura umuriro mu rugo sinari kugenda nambaye ishati gusa ishati ndayimuha ndavuga nti uzongere ubeshe ngo uri inyembaraga uzongere ubeshe ngo urakomeye none se iyo ubajije ijisho ntibari gusanga ngiye madamu arambwira ati ariko ibuka ko warose nijoro imana ikubwira ngo wambare inkweto zanjye n'ishati yanjye n'ipataro usanganwe ujye mu giterane izakwambika igihe gikwiriye none aho kugira ngo utahe baragukubita wakwambara ibyo ukagenda umuntu w'umugabo nambare ishati yawe nambare inkweto zawe barakubesha nawe byambara ujyeyo madamu ati nyamara niwica iteraniro biragukoraho wimbwira gutyo nawe jyayo ndikomeje nyamara imana yo ishaka ko biba uko ishaka bidashaka kuba uko nshaka madamu ampasa ndamubwira nawe jya muri icyo giterane ntongere kumbwira njya ku muhanda ndagenda nicaye ku muhanda nsanga abandi basore bari gukina amakarita madamu atese usibye igiterane kubera imyenda imana si yo ko yarangaye imyenda yo bayijyanyiriye madamu ati nyamara imana muragongana nayo nije irareba imenye ibintu ye kuje iravuna abantu nigiriye ku muhanda ndicaye barakinye watatu wa ine tanu mu mwanya bagihina numva imana namwe ngo noneho wari kujya hagiye ndi nanjye ku mutima weho si imyenda bayijyanye uriye barakinye watatu wa ine irambwira ngo aho se mpafite nyunguke ese weho imyenda bayijyanye ubifitemo nyungu ki mu mwanya irambwira ngo vaga hagati y'abo bantu kuko nta nyungu mbafite ndayibwira nti ndahicara kugira ngo nawe umenye ko imyenda ari ngombwa irambwira ngo ubu udashaka kuvaho ndaguhana ntibyo ushoboye nibyo uzi guhana ariko ibyo abantu bagusaba nta nibyo ujya ubakorera buriya abantu bazi gutongana nayo ukagira ngo banganye ubwenge nayo ni imana itanegurizwa izuru ujye ureka bibe uko ushaka bye kuba uko ushaka cokora ifite ubundi buryo ariko igihe ubwo buryo butaraboneka
jurare kabiboe ukwishaka ndicaye barakinye barakinye hakabu umumama afite ubumuga bwo mu mutwe yirukankaga muri Amerika akagera agira ahuye n'icyo kibazo bamugarura mu Rwanda iyo yirukanze avanya bihu akagera hano I Kigali agasubirayo n'amaguru akagenda ubwaraje ntabwo arwana yaje afite inkoni yitwa umunzenze inkoni yitwa umunzenze ni inkoni ikomeye cyane araza aramutsa abandi kuko atarwana arema isoko agasaba akisubirira mu rugo araza arageza aho turi ntabwo twari kwiruka none haraza asuhuza abandi komera kerere yego komera kerere yego nanjye ni kubara muri kubara wangana ubwo nanyene nanjye nishize mu mutuzo mu mwanya angezeho abandi bose yabasuhuje neza none mu akaboko nka gutya kuko nari ndi kubara amakarita ngo niweho nashakaga ni ngo ni kuri zandoki pa Yesu we umurakora rero uzizi ibyo yikoze ntatana no gutabaza Yesu ashobora gutwarinda yaravuye mu kutumva kwe yasanga yasamye ati Yesu we nzayibyarira he Yesu si niwe wayiguteye amakarita nyaterera hasi maze kuyaterera hasi noneho ubwo babasore bose bariruka njye mu kujya kwiruka angubita umutego ngo angarame ingoni mu maso hagati mbona imirabye narabirije wagira ngo nimira ce nta maso arayamenye mpita mvuma nazamura akaboko agakubita mu nkokora nazamura akaguru urugingo rwose yararukubise noneho babasore twari turi kumwe barirukanka bageze nk'hariya bakajya barogeza ngo kubita umupende ndayika data narangije kuko mugabo witwa neza umukize niwe wabwiye atari kumwe abantu umwe nta soni mugira umuntu bagiye kumwica muri kumwe mwahoranye none muri kogeza ngo bakubite umupende aho mutagiye kumukiza murabona atagiye gupfa sinari ngo ishoboye kurira yarangubise kurira birashira agakubita ngo uri kudihuru umwite uru bagiye kuza kungiza umukecuru ava ngo ratayemwe bana ngo ntimumwegere ngo kuko ngo umuntu wizuba ngashobora no kubaruma ngo namwe ngo mugahita musa ngo ubwo yakaze ngo buri uwe yaruma ngo byanamukoraho n'abari kuza kungiza batinya amenyo arankubita koko madamu araza arashungera hamwe n'abandi aririra ngariya ngahika ngo ariko mwamukiza ngo wajya kumukiza si umugabo wawe uwo mugabo ni we waje anyura inyuma ya wa mumama aramufata amaze kumufata umva amagambo uwo mumama yambwiye yarambwiye ngo so yavuze ngo wambara uko ashaka ngo ushaka kwambara uko ushaka yavuze ngo ujye ku murimo we ujya mu byawe yakubwiye kwitandukanya n'abo mudahuje ubicara hagati uzongera kumusuzugura azongera kuntereza ngo kobite yangubisuje mu mutwe numa ngo twi arandekura mpirima cy'igifuko bahanguje ingobyi banjyana kuri misiyoni ya Rwanyeri bangejeje mu Rwanyeri urumva amaso yari yahumye yari yakubisemo inkoni noneho ubwo madamu ubwo nyine arimo ari kwirukanka kugira ngo bamvure aho banshyize mu ngobyi undi mu mama nawe ufite icyo kibazo cyo mu mutwe araje we ntavuga araza kuko nari ndi kureba ansanga mu ngobyi aho ndyamye nguraho yego ngira ngo ubwo numurokore wamenye ibibazo nagize uje kunsura sinari ndi kureba nguraho yego ngo akira umukono ntumfate borone ni bangubise n'intoki abara ikiganza maze kugifata aragikanda nuri kumbabaza ngo buretse gusakuza ngo wamenye ntoye ngo ndi nyirandembo w'umusazi nabandi napfuye ibyo kongera kugira ngo nakubizwe n'abarogeye mu ngobyi ibitaro byose bari mu bitaro bose barazo ntirapfuye we ntirona ndapfuye
madamu yaje ari kwirukana abatravayeri bari kukanga uwo mama ngo abaravuze ngo nge ntabwo ndagukubita ngo none uzongera gusuzugura arandekura aragenda uhereye uwo munsi rero nambaraga inkweto za madamu narwaye amezi atatu amaso wagira ngo yaragize narebye nyuma y'amezi atatu amaso yarabaye imitukutukutuku nari nzi ko yamenetse ndashimye Yesu ko amaso yanjye atamenetse uwo munsi ubwo rero uhereye uwo munsi nemeye kujya ndambara inkweto ze n'ishati ye nkajya ku murimo kandi nkuma nta kibazo mfite abaseka bagaseka nkandi nyarugenge narazanye ni haleluya batame ni haleluya batame nkagira ngo bafashijwe niho bari gusekeza inkweto n'ishati ariko ntibibuze Yesu kwihesha icyubahiro Imana ntibura inzira haleluya Imana ifite ubundi buryo yemerere gusa uburyo itemera nubwo ibyaha by'umuntu ariko iyo nta cyaha ikubonaho ifite ubundi buryo weho yizere uyiringire hano muri Zaburi 52 harimo ngo mw'abantu umwe mujye muyiringira ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yanyu erega reka nkubwire kwiringira Imana biruta kwiringira abantu kuko Imana ifite ubundi buryo impamvu Dawidi yavuze ngo mw'abantu umwe mujye muyiringira ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yayo uyu Dawidi ubundi hari umugabo wari urimo kutuganiriza nashoje ndabona n'amasaha yagiye yari urimo kutuganiriza ari kutubwira ku nkuru za Dawidi ubu twari turi kwiga mu ishuri rya Bibiliya arabati rero ngiye kubabwira akantu ariko ntimugafate nk'imvamo ariko njye karamfashije tutesa ni kantu ki ati buriya Dawidi hari igitabo nasomyemo kiri mu Kigiriki kivuga ko Dawidi ashobora kuba ngo burya ataravukanaga na ba Yesayi yari uwa Yesayi ariko ataravukanaga na ba Eliya tute gute se birashoboka kandi bibiri itubwira ko ari mwene Yesayi ni mwene Yesayi ariko Dawidi hari Zaburi ye avuga ngo mu byaha niho mama yambyariye burya ngo hariya se wa Dawidi nyina wa ntabwo Dawidi na ba Eliya bavukana kuri nyina ahubwo ngo se wa Dawidi Dawidi yaramusambanye wamaze kumusambana noneho Dawidi aravuka avutse ajya kwibanira n'iyo ndaya bituma Dawidi ngatiga noneho Dawidi yaje iwabo ngo mu myaka itanu n'itandatu hagati aho ngaho noneho se Dawidi ngo niyo mpamvu yavuze iriya Zaburi ivuga ngo mu byaha niho mama yagize ate yambyari ngo noneho nanone Dawidi amaze kugera aho Yesayi nawe yifuza kwica Dawidi kuko yari igitutsi kuri we ngo agura intama kugira ngo amujyane mu ishyamba Dawidi azapfireyo Dawidi rero ariko nawe urebye ugasanga nibyo umwana w'imyaka itanu kumujyana mu ishyamba ryarimo amadubu ryarimo ingunzu ryarimo intare ngo ajye kuragerayo ubwo si urwo ni urukundo njye n'agahungu kanjye kitwa Samu hari imbeba yazambaguje nyine ikageragira madamu atariko koko weho ndagufite n'umuhungu wawe munanirwe kwicira imbeba koko kandi turayica kuko numva arageze mbese nsanga udusuzuguye imbeba turayitanguye turayikingiranye imbeba tuyikura inyuma y'akabati irageze noneho igihe tugiye kuyikubita ihagarara hejuru y'akabati nsimbukira ku mutwe ngayiwe data naraze ngo na papa atinyaga imbeba none Dawidi niwe wari ushoboye kuragira mu ishyamba ry'amadubu ishyamba ririmo intare uwo mwana ngo niyo mpamvu Dawidi yaririmbye ngo ubwo data na mama bazanta uwiteka azagera ate azantarura noneho rero Dawidi yaragenda ageze mu ishyamba uzi ko ayo madubu yamuteraga cokora Imana ibana nawe ngo iramurinda iramufasha Dawidi rero uzi ko igihe cyageze Dawidi akaza aje mu rugi wabo isa mutuma gusuhamfe Dawidi uribuka ko igihe cyageze Imana ishaka umwami isaza na ba bana be beza bakunzwe Imana rero igize uziko byabaye ngombwa ko iteza mbuti yaje haza Dawidi kuko Imana ifite ubundi buryo Dawidi ahageze
uzikari wa wimitsu ngo bari batetse rero bakoze ceremony y'uburyo barakira umwami Dawidi rero niwe wabaye wa mbere kujya kwarura kuko niwe wari wimitswe Dawidi ngagiye kwarura asanga amasorori nyine aragize inyama zigize rumba bari bateguye ibirori bikomeye Dawidi kubwo kutamenyera umugi bura nkatwe duturutsira mu giturage iyo tugeze ngahano binaratugoraga murabyumva kuko mwebwe kwamenyere kurira ku ngoko nonese ni ngoko zibagaye Dawidi nyine kurira ku mabife byaramugoye agafata inyama karumaho agasubizaho akabati neza akajyaho noneho barambwira bati ngo batangira kurakara barabara batari kose uyu muntu kameme ni bwoko ki umuntu ise abantu be bashumba nabo badasobanutse Dawidi abonye barakaye niwe yavuze ngo uretse Uwiteka wabipanze ubundi muri gahunda yanyu narimo no Uwiteka wantunganirije ameza imbere y'abanzi banje we urumva bati ceceka se bakomeje kuzukura ati kandi mureke naho nanyura mu gikombe cy'igicucu sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe ubundi nshimbo ye n'inkoni ye nibyo bigira bite bimpumuriza Dawidi rero ngo aragenda ageze hariya agiye gusura ese ati jya gusura abakuru bawe ku rugamba abajyaniye imitsima bagezeho ntibanezerezwa n'uko basura bari bagiye biyiringiye biringiye imbaraga zabo biringiye ubwenge bwabo biringiye amaboko yabo biringiye icyo bari cyo n'abo bari bo biyiringiye mujye muyiringira niyo ifite ubundi buryo biyiringiye abandi bati Sawuli ati abakomando muri he sawa abandi muri he abimigozi muri he abimyambi muri he bariyiringira baragenda ngo bagezeyo basanga y'imbaraga ziruta izabo basanga y'uwitwa Goliyati basumbye iki amaboko ngo bahageze bacukura imyobo bati bujye ibyo twiringiye bishobora kuba biraducanga barihisha ubundi bari buzahave ryari Dawidi ngo ahageze ngo agiye gusura bakuru uzi ko yahageze bakavuga ngo ubwibone bwako n'ubwirasi bwako kaje he naho Imana ifite ubundi buryo igiye kubakiza imyobo bari bacukuye Imana ifite ubundi buryo igiye kubakiza Goliyati wari wabahahamu ye Imana ifite ubundi buryo Dawidi ngo ahageze ahubwo baramwigoma ngo baravuga ngo ubwibone bwako bukazanye hehe dore uko gasa n'ibirenge byako kaje he bwa butama kabusize hehe naho Imana ifite ubundi buryo ije kubuka bakirije Goliyati ngo barasohotse ati nsuzuguye ingabo ziri mu myobo Dawidi ati yemye koko nsuzuguye abakomando ba Sawuli Dawidi ati nanjye nabapinze ageze aho baravuze ngo nsuzuguye Sawuli nsuzuguye n'Imana ya Isirayeli kandi byari byanditswe ngo ututse Imana ya Isirayeli agatuka n'umwami wa Isirayeli yicishwe iki Dawidi ati yewe data we iyo usuzugura abantu nari kwemera iyo usuzugura abiyiringiye nari kwemera iyo usuzugura abizeye amadiplome yabo nari kwemera iyo usuzugura abiringiye ubwenge bwabo nari kwemera ariko kuva usuzuguye idasuzugura mwene Yesayi ndarwanya Dawidi aravuga ngo iyo ngiyo itabura ubundi buryo itabura uko ibigenze iyo ifasha abapfakazi bagakuza abana babo iyo ifasha imfubyi zikiga zigakura iyi ijambo batagira shinge narubye wapi kuyituka ubu buzi icyo ukora we Dawidi ati ndarwanye rero baturitonde wavuye igishari atoya wageze i Gabirosi ati sinzi aho ari wize hehe mu ruhengeri ntabwo mpazi ubagahe mu gikuyu ni mu gikuyu koko nose urarwana Dawidi ati umva ifite ubundi buryo abantu batazi Imana ifite ubundi buryo njye ndarwana yabanye nanjye n'iki dubu n'iki intare ndayishwanyura nta kosi nakoze bati tukujyanire Sawuli ubwo bugambo niho burarangirira bamubwije kwa Sawuli ati niko sha ubaga mu yihe unity Dawidi ati ngo ngwiki ubaga mu yihe kampani nase uba mu yihe patabi Dawidi ati ntayo ariko Imana ifite ubundi buryo
Sawuli ati ndumva kakana kigeza gahararumbu ntawapfa kukagaya nimukambike ikoti ryanje bagakubitamo ikoti ngo kambaye Dawidi atumva rero nesha urugamba uretse gutinya icyaha nta kindi cyanshigikiye uretse kubaha uwiteka nta kindi gikomeza umugenzi uretse gukiranuka mu mbuto zanjye nta yindi ntwaro nibitseho iyi myambaro mwamwaranye muri kuyimpa ngo bigende bite iyi myambaro ye mwasebanye muri kuyimpa ngo bimare bite mwacukuye imyoba ya makota adahari mukuremo ibi bikoti bya ibikota babikuyemo aravuga ati njye ndambara agakoti kanjye kitwa nzaguma mu muhamagaro kubitamo umushumi witwa nzakomeza kumvira umwuka wera fata n'umuhumetso witwa Imana igendaga iravugana nanje Dawidi aragenda aragenda abandi bati mureka apfe ngo amanutse muri yatatariko babagaho nta kigenda namwe ubwanyu mwatinye muri abakomando munyoherereje umwana Sawuli ati wabona Imana ihabaye da bose ngo bagahengerereza mu myobo bati wabona Imana ibikoze wabona ibikoze da genda ihute Dawidi ati muhumure Imana yacu nahatari inzira yishakira inzira na Imana yacu ntibura inzira Imana ndibura inzira Imana Imana ndibura inzira Imana iwe mu bibazo byanjye cyangwa mu bibazo byawe mana ndibura inzira Imana Dawidi aragenda wageze intere aragenda Goliyati yari yambaye imyenda y'imitamenwa muri makuretse ko Imana itabura uburyo ntaho Dawidi yari kunyuza umwambaro yari yambaye na antibari yari afite ingabo afite ingofero ya masike nayo y'umutamenwa ubwo se Dawidi yararanyuze niyo barasa imyambi ntawe yari kuba niyo batera amacumu ntacyo Goliyati yari kuba ni Imana itabura inzira Goliyati rero ka Dawidi kuko kari gato Goliyati yari yambaye masike nk'imwe y'abamotari none uzi ko umumotari yakubonye aravuga ati urajya he mama akaboro cyangwa ati urajya he mama Goliyati nawe aravuga ati reka ndeba ko akandura akuraho masike kugira ngo agire ate akarebe Imana rero shaho nta n'ahandi wanyuze umwana arazunguza aba ararekuye ibuye riragenda rikubita mu gahanga Goliyati ataramanura iki yamaniye masike abona asa ngujujwe bati aratetera Dawidi yaravuze ngo ntabwo nguteye mu izina ryanjye nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana wasuzugu n'izina ry'Uwiteka Imana wasuzugu bagiye kubona babona Goliyati aguye hasi Dawidi arayiruka afata yango taravuga ngo Uwiteka ntaburi nzi abafashe igihanga atabari biringe ingabo za Goliyati zari zipfuye ngo Goliyati gashwanyure mwana gashwanyure twe nta kibazo kabisa bagiye kubona babona Dawidi aravuga ati abiringe Goliyati murareba he baratangira bati aramwisha se abiringiye Goliyati n'ingabo ze murareba he Sawuli ati aracisha sha haratisha muve mu myobo se ereka Imana ntibura uburyo ifite ubundi buryo ngaho muve mu myobo se mwirukanke Dawidi ati muze abari biringiye Goliyati bose bahise bamwara imbaraga wiringiye wazimwarana ariko aho waburiye uburyo Imana ifite ubundi buryo Imana ifite ubundi buryo Imana ifite ubundi buryo Imana ifite izindi nzira Imana ifite ahandi yaca ibyapfuye bigakira haleluya abari kumva Imana ifite ubundi buryo mutere haleluya turi wikwiheba ngo ugere naho ushaka kwiyahura kuko wabonye inzira zarangiye ifite ubundi buryo
kubu geze gihe cya divorce rwose twangirageje no kunya mu miryango ngo ibintu bikemuke byanaranze rwose nta kundi uyi mana ifite ubundi buryo rwose urumva nyine muganga twangezeyo aravuga nyine ngo barapimye ngo basanga tutabyana ubwo nyine tuzapfa tutabyaye kandi yaravuze kuzabyana ifite ubundi buryo kerenze ntitujya kugura mu bashinwa urumva kwa kundi baguraga oya urahiguta azajya kugura kuko imana ifite ubundi buryo ubwo ni uburyo bwawe ifite ubwanyu ni uburyo bwawe imana yifite ubwayo buryo Dawidi baramubaza ngo watinyutse Goliyati gute arava ngo mwa bantu mujye muyiringira mujye muyiringira ibyo mu mitima yanyu mubisuka imbere yanyu kuba wavuye hafi cyangwa kure nimutiringiye imana uri kurushwa n'ubusa jya uyiringira iringira imana uyiringira ntabura amahoro menshi adashira kwiringira imana biruta kwiringira abantu kumva ko iwawe hatejwe birangiye isaha igeze ngo uve mu mujyi n'ubundi wawuje mudafite ibyo wari ufite uyiringire kuko imana ifite ubundi buryo si uko ntari nateguye amasomo menshi ngo ndaza kwigisha ni ukuri nijoro nse imana yambwiye ngo ubwire bene data ngo mfite ubundi buryo abantu batazi ubuhanuzi ifite ni uko imana ifite ubundi buryo ku kibazo wazanye imana ifite ubundi buryo ku byifuzo ufite imana ifite ubundi buryo yambwiye ngo ubwire abo bantu ngo mfite ubundi buryo bo batapfa kubona abari kubyumva neza mwongere mutere haleluya imana ifite ubundi buryo ku buzima bwanjye imana ifite ubundi buryo ku buzima bwawe imana ifite ubundi buryo ku bana bawe imana ifite ubundi buryo ku mutware wawe imana ifite ubundi buryo ku mudamu wawe imana ifite ubundi buryo ku bukwe bwawe imana ifite ubundi buryo ifite ubundi buryo kuri ubwo burwayi bwawe imana ifite ubundi buryo njyewe narwaraga abadayimoni karyama hamwe n'abandi si ukubwira se ngo wumve si cyo cyifuzo wazanye karyama hamwe n'abandi naba ndyamye hamwe n'abandi nsinziriye ndi hagati y'abashiki banjye ndyamye ikidayimoni kikaza kikava ngo ngwino ngujyane mu irimbi nsinziriye ntabwo ndajya mu irimbi kikankubita ikofe kabona nguye ku muryango kikankubita irindi kabona nguye mu mbu kikankubita ikofe kikayine kirankubita ikofe najya kubona nkabona kingejeje mu irindi ariko nsinziriye none ngumva kinkubise urushi ngo shobora ukanguke cankubita urushi nkaba ndakangutse nakanguka ngasanga ndi hanze nka saa munani nambaye ubusa ko nari ndyamye se hanze nahageze nde najya kumva nkumva ibintu biri kuganira ngo buriya abantu badakijijwe bumva andi majwi najya umurabyo warabiriza gutya ngasanga mpagaze mu bituro ubwenge bugahita bugaruka nkiruka guhura n'igiti ntagukwepa guhura n'ibuye ntagukwepa iwacu haba amakoro mu rugo bakangurwaga n'urusaku bagakingura bakabaza abashiki banjye yabacitse ate ati twari turyamye nawe yari aryamye bagasangaho namanitse imyenda ngiye kuryama ni nahwiri bakancanira nkota nuko ngasubira mu buriri nkaryama nabonaga ubuzima bwanje ari ubwo numvaga ubwo ntangiye umwaka ntazawusoza none ngeze 42 muyimbere icyubahiro mana ifite ubundi buryo mana ifite ubundi buryo ubu ahubwo nanjye ndi umwe mu bafashaga abandi kwirukana abadayimoni twirukanye abadayimoni mu izina rya Yesu utoka mu izina rya naho nanjye bari barangiza agatobero imana ifite ubundi buryo ifite ubundi buryo yagusana ukabaho yakubaka ukubakika imana ifite ubundi buryo inshuti yanjye rero
iyo kuva ngo none se ngabana banje ngo urabona ngo wa mbere byamubayeho ngo ngira ngo ntawe ngo nuwa kabiri none byamuye ngo nuwa gatatu ngo usurabona ngo kandi bavuga ko ari imiryango yabo ibyohereza nubwo yabyohereza kajana ntibasumbye Imana ya Isirayeli imbaraga ntabwo basumbye Imana ya Isirayeli imbaraga ngo n'umugabo wanjye bijya bimubaho ngo rwose ngo none ngo na mukuru we bibamubaho yego ariko Imana ifite ubundi buryo weho yagukuraho icyo gishakwe irabishoboye abwiye wari umaze iminsi ku irembo iramubwira ngo ikorera uburiri bwawe ubwira ute witahira ati ko bana niwe abaganga ibyo se birakureba ikorera uburiri bwawe ubwira ute ugende irambwiye ngo nkubwire ngo ifite ubundi buryo ku kibazo wazanye ifite ubundi buryo ikibazo waburiye igisubizo Imana yifite ubundi buryo ikibazo naburiye igisubizo Imana yifite ubundi buryo ikibazo ni ukubutayizera Dawidi arababwira ngo bene data ntabwo gutinyuka Goliyati ari imyitozo nakoze ahubwo mujye muyiringira ntabwo namuteye mu izina ryanjye aho ndabwo namuteye mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli yagize ate yasuzuguye ntabwo namuteye mu izina ry'ubumenyi mfite ubwenge bwawe n'imbaraga zawe ntabwo byashoboye kugutabara ntabwo byashoboye kuntabara ntabwo byashoboye kugukiza ariko Imana ya Isirayeli nta kindi yitwaje ubudahangarwa bweyo irakubwiye ngo ifite ubundi buryo mpaguruke dusengere.